ubundi junior bisobanura ikintu cyo hasi nyakatsi noneho super nuhagarariye kandi super nawe super ni kirenze mu bwiza nese tekereza urafata super ugiranye ngambira wowe ngiye kugufashe igiti umwita nyakatsi banza wumve oya ngiye kukubaza wowe ubwaye wowe mbakubwiye bati abantu ntubazi bakagubira bati uyitwa super manager bati nuyu yitwa haryande junior ye bati uyu nawe yitwa junior simba ndanabibuka rega se kubibuka ubundi nuko baho uburenganzira ni no kubavuga gusa ubundi giye mu kanwa kanje Bruce Melody ni umwana wanje naramwigisha urabizi cyongereza amazi no kukimenya nanakoze nibindi binarenze nari hi abantu batike 20 ndabwi ni mwinjire mu gitaramo cyo gushyikira umwana wanje eh Bruce Melody rero nabantu bafite ibikorwa fite n'indirimbo nyinshi yanazagagara ngaka kwanga tari ku my brother no ati nubwo ujye ncyarenginga akugumenya ko nari mfite ibikorwa nanye nkavuga nti petit frère kweri unafanya kazi ariko se mbira abandi ni ibikorwa bazo ara abanyenda nini cyangwa ari abantu ushukisha ibintu baravuga batereka nkwereke bagafata dufaranga duke bagaha zandushye zishaka kuvuga zivuga ubusa butavita ubushingiye zigatukana kandi ubwo zirimo zirituka ariko tekereza kujya mu bantu ngo nitwa giti na junior hanyuma ukavuga ngo ngiye kuvuga kuitwa super ubwo icyo ushaka no kugira ngo super na wakwatura kuvuge nawe ube mubesheje ngaho mbara nazo bamba nkubwire ubushize ase Reva ingendo reva super manager uyu super manager na wundi muntu nzi n'abantu babiri uwa mbere ni umusaza aduhaye umutekano n'amahoro ahantu hose mu gihugu n'ahantu batabize ibyo byishimo byararangiye nyine ibyishimo ukurikiyeho n'uyu ngu ni ugomba gutanga ibyishimo bya tari ubo uyu ni namba 2 c'est super ubushize ko wambwiye ngo ntiwavuga umuntu udafite ibikorwa ngo urajya no kwiborosa ngo kubera kuburenze gato kubera kuvuze kuberetse nakubwiye ngo ndashaka abanyabikorwa wa muntu no wavugaga yuko nta bikorwa wa muntu wavuga ko nta bikorwa afata ku mavuta wabibonye urajya he noneho yamaze gushyira hanze indirimbo wayibonye aka video gato kavuga ko indirimbo igiye kuza bakabonye cyangwa ntiwakabonye abamotari n'abanyonzi geto turabatashya maniga yose geto abanamba bose aho bari hose abakobwa n'abahungu muri geto amakomando yosaba muri geto geto boy tutu boy ludi boy navukiye geto kasi episode niko nitwereka nizere ko umeze neza cyane uko ikibiganiro bya Max TV wherever you are twizere ko umeze neza mbuto yameze neza reka nkwifurize kwihangana no gukomera abanyarwanda bakuri ikibiganiro byacu kandi bakabikunda bakibuka no kubisangiza abandi reka mbabwire ngo muraba agaciro kenshi cyane kandi ndabashimira cyane mu buryo budasanzwe bari mu Rwanda bari muri Amerika muri Canada muri South Africa muri ku migabane yose itandukanye ku isi mwese nizere ko mumeze neza cyane amagambo rimwe abiri atatu niyo tugiye kuganira na super manager uyu munsi warahe noneho wagira ngo ni umunyamerika yibera Vancouver muri Canada mureba ariko reba ukuntu yitegereza abantu mureba imodoka yicaye mwagiro ni indege ariko uyu mugabo koko super uraho Badman president of the street ambassador of the ghetto voice of the money the best of East Africa the front line commander ATM machine the original copy the brother from another mother the king kong super manager the king kong yes I'm the king kong inspiration of the youth from zero to hero from nowhere to everywhere from nothing to something from scratch to the sky from grass to grace from pity to paris from victim to the champion mtoto wa mungu the konyine boy talk of the city king of youtube the most wanted library I'm in the house right now super in the house super urasa neza wa mugabo asante sana meze neza ya man wagwana nsuza batara ya meze bitse sumusaza nari mungu wanje ese waje gukora icyano super amba nde gufata umugisha kuko buriya umuntu wibagirwa aho yavuye gendi president of the street kandi ndi ambassador of the ghetto kandi abana bose abasa urubyiruko rwose abenshi baba muri ghetto gufata umugisha niki fondasiyo yakuzamuye yibagiwe ntago ubutekereza umuntu amagaya abantu nka batatu randi muri hano mu buryo butunguranye nasanga bakuze
cyangwa bakwemera ntago kuvuga ngo banzi nta nubwo ruvuga ngo baranyemera ahubwo babaze ngo super niki kuri mwe baragusobanurira kamamagare nka batatu kandi umwe kamera kuri uyu umwe nande wundi nawe the number 1 uyu musaza reba abantu hari ya reba abantu hari ya super number 1 yego umusaza nari bahungu banje Ubona n'amakapu ubona nkuriya muntu ufite vewe ituci hari akabanza gahagarara akavuga ati Superman umuntu afite imodoka irenze miliyoni 40 hejuru ariko abahagaze akubita respect akavuga ati Superman ajye umusaza turakwemera atari ibintu byo kubeshya Superman ajye uramwe Superman ajye uyu Superman ajye nta wundi muntu nzi n'abantu babiri uwa mbere ni umusaza aduhaye umutekano n'amahoro ahantu hose mu gihugu n'ahantu batabizi ibyo byishimo byararangiye nyine ibyishimo ukurikiyeho n'uyu nguyu niwe ugomba gutanga ibyishimo byawe tari ubo uyu ni namba 2 ndabeshya se hano saru wambeshya haro wanje nyumoza nkunabe yumutimbaratubeye oya naga tubeye yumutimba manager ntaga kubeshya uyu nguyu ni papa w'abarasi bose hano mu gihugu ngira ni papa wacu wa kabiri kuko tubyagwa wenda na president Paul Kagame niwe papa wacu mukuru w'igihugu ariko super manager nawe mu byishimo byacu aza ari wa kabiri yes super number 2 yageze hano ubuzima bwanyu hari ikintu kiza nk'ubu ngubu abantu n'umwe hano utanywe icyayi kubera ko yahageze niyo mpamvu avuga ngo yaje gutora imigisha ahangaha kugera hano buri wese aba yasinye ko ibyo kurya yabibonye mu gitondo buri muntu wese icyayi n'ibiki byose arabifata kubera iki kubona isura y'uyu mujene niyo mpamvu na wundi musitari uzigera wubaka izina nk'iryo wubatse kandi uracyubaka kuraje umusaza nanjye nkugurira kana mfite amagambo akazi karanjye nkugurira kana kandi nkugurira kana urebe ukuntu wajya gutamira urumva urumva urarya saa sita ubwo na nijoro umusaza ubwo nawe wanjye ubaye wa gatatu ujye uhora ubatwika nawe ariko ntaribi Nanjye mumeshe umugisha. Ugomba kuwufata kuba ugeze kwa kagasima. Nta mugisha urenze uwo nguwo. Mureke nganira none umusaza rero. Reka aganiriza abantu. Reka mbanze mbabwire ikintu kimwe. Murabizi ko narababwiye ngo ikintu cya mbere gituma umuntu abaho ni ibintu bibiri. Cya mbere ni ukubaha. Kubaha birimo kubaha Imana, kubaha igihugu, kubaha kugira umuco wacu uco ndangagaciro wa Kinyarwanda kwitwara neza ntiwigira umuntu wi umuntu areba akabona udafite ejo hazaza cyangwa udafite akamaro kubaha imikorere myiza ikindi ugakora ntubu munebwe byose birashoboka aya mayemeri ntabwo twayavukanye uku gusa gutya reba uko nsigaye nsa one love ibi byose wabyumvishije ibi byose nta kindi kibitera byatewe no kubaha ukagendera mu nzira nziza ariko ugakora nkuko mubivuze ngwino hano uvuze ijambo ryiza ibi byose impamvu tubigira niki ni igihugu ni umusaza nyabusa yaravuze ati Imana yaduhaye igihugu asigaye dukoresha amahirwe ikamaze materepisi amaterepisi Imana yaduhaye igihugu genda ubanyanyagiramo noneho uze tuganiriza abantu noneho supa ngwino tuganiriza abantu noneho sasa supa ni uwambere supa ni uwambere noneho tuganire kamwe abiri atatu supa reka noneho tuganire noneho sasa re Nalaze bigenze bite none Ibi byose Ibi byose nama ni Ibi byose ni ukubera Imana n'igihugu Dukunda Imana dukunda igihugu cyacu Karame asante sana rafiki yangu asante sana rafiki nanjye kabisa ndamubwiye mu gitondo ati genda wifate neza urebe ko kubera ko Imana yaduhaye igihugu ntacyo dushinje umusaza ntacyo dushinje igihugu cyacu asigaye ducangamuke dukore Badman wagwana badman no munwaga cyayi no super yegera hasi no tuganirize n'abandi banyarwanda bari kure tuganirize n'abandi banyarwanda bari kure super karame
reka turi reka tubanze dukora ikiganiro mukanya eh nawe amafaranga mukanya rago eh mukanya rago mukanya rago eh mwe murangaho super reka none tuganire none bimeze bite biragenda biragenda nta kibazo none se super duhereko gukorana ikiganiro abanyarwanda bakiriye neza cyane aba abanyarwanda bagiye batera comment zitandukanye comment z'ikiganiro duhereko gukorana barazibonye musaza eh comment narazibonye banyakiriye neza eh baravuze bati superman ajya ni super igihe cyose aho azaba ari tuzamukurikira nubwo uri bwo ikiganiro twakoreye ngira ngo twavugaga ku bantu badisinze babandi badezatinze mu kazi kacu k'itangazamakuru na media na showbiz eh ariko narababwiye ubu ngubu nabishyize akabazo kuko udezatinze ntago bandika ko wibagiranye mu gitabo cy'akazi ahubwo bandika ko ushakishwa uri umunyabyaha igihe cyose waboneka bakagufunga cyangwa se bakaguhana simvuga ngo bakagufunga kuko ntago dufunga baraguhana bamara kuguhana wakongera washyira ubwenge ku gihe bakakubwira bati subira mu kazi bariya rero nabo nabahaye icyo bita ngo ni nabashyize muri probation time bibaze eh hanyuma bazahamagara itangazamakuru bahamagara Casio Pizzo bahamagara GB Rwanda bahamagara X-Rage abantu bari bahari bahamagare Irene muri ndahabi bahamagare Transit Train Rake abanyamakuru bose tugikorana kandi tufitanye partnership babahamagare babashyira hari babwira bati cita nasabe babwira bati tusabye imbabazi cita ati nsabye imbabazi sabati nsabye imbabazi babwire ni mugaruke n'ubundi n'ijyo bazamwe nkabagira bagabo bongere bakure babiho nibyo kiganiro duruka kuvuga umbaza ngire ngo urabyibuka nabonye na comment bambwira bati shua kandi ara nakubwiye nti narakubwiye nti udakoranye na anointed person udakoranye na blood innocent blood umwana wahawe umugisha mutoto wa Mungu mwanangu ubyita gutyo kandi ndi mu gihugu cyiza mutoto wa Mungu mwana w'Imana ndi mu gihugu cy'Imana Rwanda umukuru w'igihugu cyacu ni umuntu washyizweho n'Imana mutoto wa Mungu umustari w'Imana igihugu cy'Imana perezida w'Imana ubwo se nzabura iki nyamara nubwo uvuga gutyo ngo uri umuhungu w'Imana Junior Giti yavuze yuko bagomba kugutwara iwawe ni cyakigo batwaramo abantu bafite ibibazo bitandukanye birimo n'abaseretswe n'ibyo byabwenge ninde uwo ngoko ntamuzi simba mbaza bwo nuwahe kandi ku Rwanda rugira byinshi we nawe ubwo ngo bwaraje dore n'abasore banje barasetse uwo yego uwo umuntu wamufite umuntu unamutwerekira abantu niba bamuzi rose ntse ngaba muramuzi ra wa mugandi uwo ni uwaye ni muntu ukize kandi we ngo uwo nawe nzi mbaza ibindi nindeze kandi uwo kandi Junior Giti kimizi mirefu umwe ku mubumbe umuntu wavuze ngo nta myaka ijana super nawe utangiye kurengera Junior ntabwo umuze ngo nta myaka ijana ngambwira umuntu uvuga ijambo nk'iryo hanyuma akitwa Junior Giti umva umuntu wo kwitwa Junior ubwo se nitwa sini uzamubwira utubusho ufite ubwo none uhugeze kuri rwo kuvugana na superman age iso ya iso ngo yakwanza kuhita nabi tekereza umuntu kwitwa Junior Junior bivuga ikintu cyo hasa ngo hanyuma ngo igiti tekereza ngo ni igiti cyakindi barya cyagura 500 barya babyita ibiki ngo ibiti ngo umuntu agiye kurya rego ngambwe no bibabwire sha umwana w'umusore rego ni wa mugani wa umvuje uko umwana w'umusore avuze ati se umuntu yakwitwa giti agangana no witwa super kandi zina namuzi banza umunyereka ko ari bikize nuwe simuzi kwerekura zangu buze reka mukwereke afite company ikomeye cyane yitwa Giti Group afite nabahanzi yafasha kuzamuka wamubonye ubwo bwa mbere mubonye sinze ngo aba nabaye mbaza makapo yakoze ibintu mbaza umwana nka Diamond muri Tanzania ufite miliyoni enye z'amadolari zirenga mbaza nka Karima Wade umwana wa perezida wahoze ari Senegal nge ndi umuinvest ubu ngubu ndi umushoramari ndimo ndubaka ivuriro ndi umushoramari urabizi ibi bintu nka email ibi ngibi hejuru ya 40 y'idolari ndagendera mu mafaranga hafi akabaka 1000 by'amadolari hanyuma ukajya kumbaza ngo witwa ngo Junior umuntu yakwita Junior koko akavugana na super ariko jya hanze imodoka bayirebe neza eh jya hanze eh tuganire uhagaze hanze imodoka tuyireba neza eh ndiko tekereza ngo we dawe iso nta kwanga kwita nabi ego tekereza ubundi Junior bisobanura ikintu cyo hasi nyakatsi noneho super nuhagarariye kandi super na super ni ikirenze mu byiza nese tekereza urafata supu ugiranye ngambwira wowe ngiye kugufashe igiti umwitanya katsi banza wumve oya ngiye kukubaza wowe ubwawe wowe bakubwiye bati abantu ntubazi bakagwira bati uyitwa super manager bati n'uyitwa harya ndi
junior eh batu you know yitwa junior simba ndanabibuka reka se kubibuka ubundi nokuba uburengano nino kubavuga gusa ubundi giye mu kanwa kanje kandi ubwo ibyo babashaka nacyo ndakize bavuga umuntu uzwi bavuga umuntu wamenyekanye nabo bavugwe ngaho nawe ndamuremeye nagende muvuzeho ariko ntongere kumba umutumo koreye niwe sibyo yashakaga ndabikoze ngambaza ibindi noneze kwako tekereza ibintu bitagereranywa tekereza super umva kwanza super manager umuntu ni manager wabandi ba manager bose ndi investor nje ndi investor umushora mari hanyuma ze ndavugana n'undi muntu akore ibicyo ngira iby'abana banje ndebe basore banje ndebe igihugu cyanjye uko kimeze na advancing nkomeza imbere mbaza shambaza ibindi none nze zimba kuba vuze ngo nibaka kugereranya se kugende vureze kuba vuze ngo nibaka nabikweretse nabikweretse abasore barabize iyi ngiyi ni nk'iya kangahe nzani hanga nk'iya gatanu hanyuma ndi mu rwego rw'aba investor abo bita abashoramari niyo none hanga namagarwa na Karima Wade numwana muto ufite amafaranga isi yahoze ari president wa Senegal Abdoulaye Wade ni ushobora kumpamagara akambwira ati dusangire ku mezi imwe nkavuga inde turambaza abandi abumbazi ariko ibyiza ari wowe urababarije ari bicyo bashakaga nuko mbavugaho ngaho ndabaremeye nabavuze none se uvuga gato ubushize ari kindi babashaka aha nabo bavugwe nange bas ngaho nabaremeye nubwo bata nabo baramamaye ndaza kuguha umwanya wo kubaza natuze yirire kuko abikesha wowe wabyumvise uko avuze natuze azamurwe nkande nka Bruce Melody nawe natuze bamuzamure nka Bruce Melody wabyumvise uko avuze ati nawe natuze azamurwe nkundi nawe yigishije akamumenyesha icyongereza ndi inspiration of the youth icyo nshinzwe ni ugufasha urubyiruko ubwo nawe ndamufashije ntiyashaka ko muvugaho abantu ntibari bamuzi n'abanyarwanda ntibamuzi ubwo aramenyekanye nawe aravuzwe ariko biba ubwa nyuma n'ubwa mbere no kuzongera kumbaza ku bantu baba badafite ibikorwa bingana n'ibya supermanager tekereza umuntu ariko tekereza kujya mu bantu ngo nitwa giti na junior hanyuma ukavuga ngo ngiye kuvuga kwitwa super ubwo icyo ushaka ni ukugira ngo super nawe akwatura kuvuge nawe ubeho mubesheje ngaho mbara nazo mba nkubwire ubushize se Reba ingendo y'umusaza reba umusaza azenguruka mu bapampe ariko azenguruka mu bapampe burasa giti si wawundi utunzwe n'umunwa junior giti n'umwe utunzwe ngenda muzi si iby'amafilime aba ari kuvuga ngo n'umuntu watunzwe n'umuntu uriye urumva none se supa ubushize oya jya akazi kose sinya nkasuzugura akazi kose sinya nkasuzugura cyangwa ngo gusa ubukora akazi keza yatungwa n'umunwa yatungwa n'ibirenge yatungwa n'igipfunsi ariko abayo ariko nanone ntiwashaka kugira ngo urwego rwawe urugereranye n'uko uruta ariko jya akazi ko ndakubaha umuntu wese akazi akora abantu banyumvira ahangaha ucuruza amandazi ngwino shaka wa mwana we ucuruza nk'uyu arimo arashakisha woza imodoka arashakisha ukora mu guest arashakisha utwara inkweto arashaka nako utwara igare arashakisha wanagura inkweto arashaka kandi bose ndabemera kuko niko kureka ubunebwe niko gukora kugira ngo utiba wibesheho cyakoze icyo nicyo nicyo rwose ibyo ndabyemera ahubwo ikibazo ni kimwe gufata umuntu ukigereranya n'urwego rukurenze kucyi nk'ubwo ngubwo simuzi numva ko nabo batamuzi uyu nguwe ariko aramumenya aravuze ngo asobanura afi avuga ngo iki akora ibiki ntazwi urakoze cyane ubushize hanyuma rero cyo nagira ngo mvuge kasi epizo uramuremeye natwe twamuremeye n'abantu bamuremeye ubwo yashakaga kugira ngo nibura abanyarwanda miliyoni 16 nibura abantu 200,000 wenda babimumenye ngabyamumenye dukomeze ikindi kiganiro agatanga afite umuhanzi we afashe afite indirimbo nshya hanze bagende bayirebe yitwa amashu hanyuma supa ubwo nibyo washakaga ngaha turabimukoreye yitwa nde ngo muhanzi afasha yitwa amashu yitwa nga ubakubwire sibe ubushize waravuze ngaho ibyo tubyihorere ubu nibwo nakubwiye ejo bundi uribuka duheruka gukorana nigeze kukubwira nti hari ubwo itariki 11 urabyibuka nakubwiye nti uri umunsi wa nyuma wo kumbaza ku muntu utagira ibikorwa wa wundi twavugaga sinjya muvuga kubera yuko akanwa kanjye ni karakagira ku rwego rwo kuvuga umuntu utagira ibikorwa ubu rero
uyu nawe ni umunsi wa nyuma nusa kugende niya zamvuga ujye byihorera kuko nubundi igiti cyose giterwa amabuye cyane igiti cyose giterwa kandi burya ku mustari ni nko kuba dustbin ni nko kuba ikimoteri uri umustari uri nk'ikimoteri ibyiza bikuzamo nibi bikakuzamo byose urabyakira hari ukuvuga nabi hari n'ukwangira uko umeze gusa buri hari umuntu ushobora kubaza utari ko nkuriya mugabo mwangira iki ko ari mwiza ko yadukoreye ibi ko yadukoreye ibi n'urugero yadukoreye ibi yadukoreye ibi yadukoreye ibi yadubiye yagize aracyatumye abantu babana yatumye ariko akakubwira ati ndamwanga gusa rero self hate nayo ibaho urwango rutagira urushingi wabyumvishije ibyo rero ndakubwira ngo iki bad money kandi nanone bakavuga ngo ntushobora gutera imbere utagira abanzi ndeka mbabwire namwe iteka iyo ukora Raji namba umubare munini ugomba kuba bakunze ugomba kuba gushyigiki ariko ntihaburamo babiri batatu bananiranye kuko nta muryango utagira iki urakoze cyane wa mubyeyi nta muryango urabireba ko numubyeyi abivuze hari nta muryango rero muri social media birabyo mu gihugu nahandi ntujya wumva umuntu wavutse niko ntabwo ujya wumva umuntu ujya hanze akihandagaza akavuga igihugu nabi kirimo bene wabo kirimo mushikiwe kirimo mubyarawe kirimo aha kirimo bene se kirimo wabyumvishije abazungu rero nabo kuko burya abazungu nabo batubonye niko ye abazungu kuko nabo batubonye ko abanyafurika kenshi ari abanyenda nini cyangwa ari abantu ushukisha ibintu baravuga batereka nkwereke bagafata dufaranga duke bagaha zandushye zishaka kuvuga zivuga ubusa butafite aho bishingiye zigatukana kandi ubwo zirimo zirituka kuko ituka iwanyu ba witukana se super ubushize ko wambwiye ngo ntiwavuga umuntu udafite ibikorwa ngo urajya no kwiborosa ngo kubera kuburenze gato kubera kuvuze kuberetse nakubwiye ngo ndashaka abanyabikorwa wa muntu no wavugaga yuko nabikorwa wa muntu wavuga ko nabikorwa afata ku mavuta wabibonye urajya he noneho yamaze gushyira hanze indirimbo wayibonye aka video gato kavuga ko indirimbo igiye kuza bakabonye cyangwa ntiwakabonye nayo ndabona indirimbo ari kumwe na Karufane ngao urakoze cyane Oya none ikindi umunyamakuru nawe arabihubuye ngo yakoze indirimbo ari kumwe na Karifani Karifani umva se Karifani ni murumuna wanje Karifani ni umuhanzi ukomeye Karifani ni umuhanzi wabaye mu game igihe kinini Karifani yakoze hip hop mwese muramuzi ko ni street boy n'umwana wirwanaho ubwo yagiye aramusaba ati nzamura ubwo se niwe wizamuye cyangwa yazamuye na Karifani ubwo ngari ufite none se ubwo nzabundi se wafate ku mavuta uramuzi ngwino nama no gukora indirimbo azamura ngwino ntago ngenje amenye umuhanzi ukoze indirimbo imwe ntago tuba turamara kwakira ibihangano bye neza reba abantu umuhanzi ukoze indirimbo imwe tuba turamwakira ntago abazwi dufata umuntu ufite album imwe ebyiri eshatu enye eshanu urugero ariko nawe afite album ufata ku mabwa oya niyo yaba afite album ariko ntago yagera nk'izaba Bruce Melody nta nubwo yagera nk'izaba Choga Style wumvishe ko yari aryamye yarabyutse ubwira uwo muntu mugira inama ubwo nk'umunyamakuru mubwira gerageze nibura akora album izi ebyiri tumumenye tuvuga nibyo tugera muri stade tumusupporting rafiki ni legend tumuvuge Choga Style ni legend ashobora kuza akambwira ati bra brother super manager respect nkavuge ni respect ni legendari nubwo abantu batabizi ni legendari legend mu giswahili babita Rafiki yakoranye featuring icyo gihe ndabyibuka na ba Jose Chameleone na ba Professor Jay icyo gihe cyacu ni umuntu ushobora kujya araga presenting imishinga akavuga ati nakoze muri music abantu bakuba ariko se urashaka kuvuga umuntu agiye kuza bwa mbere n'indirimbo agiye kwifashisha umuntu w'umutaramu agiye kwifashisha umutaramu Karifani ubwo se Karifani wa muzamuye yamuzamu yamuremeye nawe rega ari umuntu utarema nkuko baremeye nabo baba babibona bakagenda baremera abandi urumva barabaremeye nabo bagomba kuremera abandi none super oyo mutaramu ngwino hano ngwino uje ubwira abantu rwose aba bana bashaka kuzajya bamenyera ariko mbona ubwiza kuri kibereye abana ubwo ngo adutse abastari mu Rwanda ngo bashaka kwigereranya na super mba bari ugira icyo uvuga kuri kamera ariya nabana ngufashe reka ngufashe ariya nabana nta mwana uvuka angane na se aha ariya nabana super manager uramuzi super manager ni umuntu ukaze cyane super manager nazane na boss wanjye ugira amafaranga mpembwa oya do wenda utabivuga bakagira ngo nibo do imodoka ngiyi narayimuguriye afite akazi akora uyafite akazi akakora urumva yakubwira ngo ndi bosi we hari ibyo namuhaye namushinze akora kandi my brother akomeza akazi mpembwa mu madorari ukomereze bro urakoze muvandimwe urakoze cyane none se super igitaramo cya Bruce Melody hagati aho ngaho ubwo twemeranyijwe yuko noneho fata ku mavuta nawe yateye comment ku biganiro ku bintu wari wavuze uvuga ati iyo muvuze ndi ahubwo icyo nanamushimira nibura ngiye kumushimira reka mushimira fata ku mavuta none ugiye kumushimira reka mushimire ni nuko yavuze ati super manager
arangebuye avuga ko nta bikorwa koko ngira ariko kuko nashobora gukora ibikorwa nkifashishije ababikoze niburi yo nami mujya majya gushaka Kalifani kugira ngo nawe niburi ajye abone igikorwa avuga abo ni bikorwa icyo ndakimushimiye aha naramuhituye ndamubwirira nta bikorwa uragira ati koko mukuru wanje Superman agiye bavuze nibyo reka njye gushaka umusaza Kalifani niburi Kalifani nyindize mu gikwa na wabyumvishije wabyumvishije naho ibindi byo byo nta uvuga iki koko niko ubwo koko itinyo kukavuga niko umvuri ya mwana uko ambiye ngo noneho ngo kusi ngo sigaye yaga nk'abana ba Obama ibi niko ngo bashaka ngo wagira gusigaye urara muri zahabu gusa niko aya ni amatunda yo gukora cyane no gukorera mu nzira nziza narabibabwiye iyo ukorera mu nzira nziza niyo waruha umukuru w'igihugu cyacu Perezida wa Repubulika yigeze kuvuga ngo iyo umuntu akora ibintu bibi nagira ngo iri jambo muryumve muritekerezeho yaravuze ngo iyo ukora ibintu bibi kubigeraho birakugora wakora n'ibyiza nabyo kubigeraho nabyo bikakugora aravuga ngo none se twagiye dukora nibura twagiye turuha duharanira gukora ibyiza kuko nubundi nukora n'ibibi nabyo ntuzabigeraho mu buryo bworoshye beta uruhe utoyiringe uhasoringe ariko uharanira gukora icyiza target destination ushaka ari ukuzagera ku cyiza niyo umuntu yakubona avuga ati uyu muntu arimo araruha ariko maskini ya Mungu arimo arashaka icyiza wabyumvishije rero duharanira ibyiza ibi ubu none ahangaha uburareba ngo Imana isize umunyu buri wese aramuri gata reba umusigaye nkunzwe n'abanyarwanda bose umunyarwanda utankunda yararenganye icyo mumukorera ubwo ni uburwayi dushaka dokita akamuvura uburwayi buravurwa bugakira ibyo byo ni kimwe icya kabiri uzabona umunyarwanda akubwira ati zo marya simunzi igihe umubwira uti wowe wararenganyuriye inyuma y'isi ntumenye amajyambere aho ageze umwereke umubwira uti dore ibizima ngibi hanyuma uzakubwira soma najya ndamwemera nako ndamuzi ariko soma najya simwemera umubwira uti turajya kukuvuza nabibabwiye ni uburwayi ubwo ni dokita uramubwira uti go and consult your doctor genda ushake dokita kuvure ubwo ni uburwayi wowe waba utemera ni umuntu utari umukozi inactive person bibiliya iravuga ngo umunebwe ngo umutima w'umunebwe uhora wifuza ariko ntacyo uzageraho ayo magambo yanditse super muri bibiliya muri bibiliya he muri bibiliya rafiki yangu hari abarimo imirongo myinshi urumva ariko birimo migani uretse ko nibajya ahantu biri ariko biri mu migani ahantu furani ntago na Yesu aravuze ngo haranditse ngo ntabwo yigeze bamubaza ngo umurongo byanditsemo aha wabyumvishije ugomba kugira amatsiko wo gushaka umurongo wabyo aha ahubwo abakristo wa mugani cyangwa se abantu b'imana niyo bagomba gushaka uwo murongo ahantu uri kuko na Yesu yaravugaga ntabwo bamubazaga ngo byanditse Paste mukanya nawe paste ukora akazi neza paste ugomba gushaka uwo murongo uyu munsi wagiye mu gitaramo cya Bruce Melody gusa icyo nagira ngo nkubwire ni ikintu kimwe umuntu utagira ibikorwa nagira ngo mbabwire n'ikindi kintu mujye mwiyaturiraho ibintu byiza ntukajye kwiyita ngo wite shida ejo ni ukubitwa n'ishida uzavuga uti iri zina niryo rimpamye urumva kujya kwiyita ni urugero ukajya kwiyita ngo hasi wakwise hejuru se umuntu akajya kwiyita akiyita ngo ibitaka ukajya kwiyita ukiyita ngo inturusu ibiti wakwise si byiza twiyita ibyiza twiyaturireho ibyiza super manager iyo mvuga ngo ni super manager from victim to the champion ndi champion igihe cyose wabyo champion I'm a branding I'm selling image I'm a big brand nese super umva icyo ushaka kukubwira ni iki jewe nonaha ntabwo ibintu bimba none narabiteganyije wa mugani w'umukuru w'igihugu cyacu twegere gato abantu babona imodoka hepfo gato wa mugani w'umukuru w'igihugu cyacu nogeze kuvuga nyakuba perezida wa repubulika wacu nogeze kuvuga ngo ntabwo nigeze ndwanira igihugu mvuga ngo ndarwanira kuzaba perezida kuyobora ahubwo narwaniraga ko igihugu gitungana buri munyarwanda wese akagira uburenganzira bungana n'ubwa mugenzi we mu gihugu cye ibindi byambayeho ni blessing of God ni imigisha y'uwiteka kuko ntabwo ushobora kujya ku rugamba uvuga ngo ndashaka kuba generali ubwo zo rwaba ari urugamba ahubwo urujya ku rugamba uvuga uti I'm fighting
maybe for equality of people, maybe for peace, peace and harmony. Ukavuga kuti ndarwo ari nabyo ari nabyo president narapi bavugaga bati baharaniraga turashaka equality among the children of Rwanda, ubumwe bw'abana b'abanyarwanda. Ikindi bakavuga bati turashaka ko abantu babana gutya nkuko nkuko twibereye mu mwe ndi kumwe n'abataramu banje. Ntabwo urumva ibindi bizira mu kazi. Ntabwo nagiye mu busitari mvuga ngo nzatunga email ngo nzagendera muri Benz yo hasi, nzagendera muri Decapotable, nzagendera muri Golf na za Santa Fe zira zose mujya mubona mpinduranye. Wabyumvishije? Biriya bizira mu kazi, amatunda za mu kazi. Ntabwo wabyumvishije? Amatunda za mu kazi. Ntabwo ugenda uvuga ngo giyewe ngo target yanjye ngo nzaba ariko se nanone amahirwe aje ntuyibuza. Ntabwo ugomba kwiyaturiraho ibibi. Ntabwo bashobora kuvuga bati n'urugero batubuwenda turi n'urugero n'urugero mbahaye bati urugamba rurakomeje wenda cyangwa se turi mu rugamba n'urugero. Bakavuga bati umuntu wese yipeti wowe ugatinya ukavuga ngo jyewe ngo nihaye serija kandi hari generali wakwiye generali se n'ubundi naryo ko ari ryo kwiha icyo nshatse kuvuga ni iki bati yite uti nitwa igiti ubu se wajya imbere y'umuntu muzima ukavuga ngo jye nitwa igiti tugere hepfo nanone tugere hepfo nshaka ko abantu babona imodoka ye iyaturireho ibyiza kuko bibiliya iravuga ngo akanwa kararema mujye mwiyaturireho ibyiza abahungu banjye sibyo mujye mwiyaturiraho ibyiza none se wihaye ipeti nakubwiye ngo ujye nko kwiha ipeti n'urugero ukiyipeti rito undi akiyiri kuru noneho wenda bikanabaho leta wenda ikavuga itamapeti wenda mwari mufite mwese koko abaye yukure yinjiye muri sisiteme ugasa wowe ntiwajyurira utubukuke nigize mutoya koko impamvu ndimo kubivuga uwo muntu waje uyu munsi ushaka kumbaza ufite tageti ye niba washaka kumukora promotion we nawe yumvishije ubutumwa ahindura izina hanyuma ndizera ko nabo bimugezeho agenda ahindura izina yihita umuntu izina rijyanye na Revu Nziza utekereze kujya imbere y'abantu kuvuga ngo nitwa hasi kuki se utita hejuru ngwino sha ngwino muhungu wanjye ngwino hano ngwino usuhuze waravunitse n'icyo wabaye pore sana ikibazo cyanyu ikibazo cya nyuma mujye mwiyaturiraho umuntu yitwa mugabo akaba mugabo koko tugana ku musozi supu tugana frontline commander nkanjye akaba frontline commander umuntu yitwa mugisha umugisha kuko atekereza kujya kwiyita ngo ibitaka supa kuba utaragiye mu gitaramo cya Bruce Melody supa kuba utaragiye mu gitaramo cya Bruce Melody ntibigaragara ntibishimangira neza yuko wowe na Bruce Melody urwango rurimo udashaka kumushyigikira ko nyine boy wamubonye icyo rero nagiye gukora icyo gihe nari nagiye mu bindi ariko Bruce Melody ni umwana wanjye naramwigisha urabizi cyongereza amaze no kukimenya nanakoze n'ibindi binarenze narihiye abantu amatike 20 ndabwi nimwinjire mu gitaramo mujye gushyigikira umwana wanjye Bruce Melody rero ni abantu bafite ibikorwa mfite n'indirimbo nyinshi yanaza agahagarara ngaha kwanga atari ku my brother ati nubwo ujye uncyarenginga ariko ujye umenya ko nawe mfite ibikorwa nanjye nkavuga inti petit frere kweri unafanya akazi ariko se mbwira abandi ni ibihe bikorwa bazwi kubanenze si igitaramo cye supa kandi nyamara n'ibyo bikorwa igitaramo cy'uriya mwana cyagenze neza wenda nko muri VIP nta bantu bagiyemo bibaho ni ibisanzwe ariko abantu baruzuye ahandi ibindi ni ibintu kumusebya ngamotari ngo magana ngahe ariko yaragerageje urumva ngo abamotari ngo bishyuriye ubusa menya ngo binjiriye ubusa hari uwo ruhari sa ruwa provinza ruzana message yuko cyangwa wari ufite ubutumwa bw'uwo motari wamuzana ngo avuge ngo abamotari abo bandi sinzi ibyabo ibyo nabonye gusa imeji yanyeretse VIP nta muntu wari urimo ariko ahandi yaragerageje umwana wacu yaragerageje tumukomere n'amashyi mumukomere amashyi waba uyumvise uwumvise uko avuze atahubwo azaza aha nawe tumuheshe umugisha nawe aze tumuhe umugisha nabana bafite ibikorwa genda nawe kubwira umuntu w'igikorwa nzamubazanira wabyumvise uko wambwiye bati nawe aze ku kibuga cy'umugisha nzamubazanira rwose wumvise uko bavuze
Katari is a good. Katano, I got a lot. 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 I got a Uku rutu njia ba mbizi, hema na vewe mkuwezi. Mutoara manacho na mchini. Asante bro, asante. Okay, super kato kana kumsoto. Je, wana chuo na jirango mupiri. Ubutumwa na mbwe sio. Ubutumwa chuo na jirango mupiri. Hunda ba nuba kora. Hunda ba nuba kora nukuri. Hunda ba kuzi. Presidenta chako hunda ba kuzi. Presidenta vuzi tu amajambere uruguanda yihuta. Kandi yihuta na nabi yihuta. Dukore tuwe mubunebuki. Na biku bunge huo mwa na melody. Ni yote kwa chare njenga na ni yote kwa ariku ni bora na ba na warakora. Hari kwa sababu ndi baba kuri iki urajya kuri tu YouTube ukavuga ukora iki erekana igikorwa nibura wowe urumva abantu ko bambwiye bati uzagiye n'umutuzane nawe azangaha tumuhesha umugisha eh kuko naba nawe arakora abandi se bakora iki ntawe ndakubajije abandi bo bumbwira ngo vuga kuri uvuga abakora iki bakora iki hari igikorwa bagira Nibura naba nawe wa mugani wafite n'indirimbo umuntu wanga super manager tumumenye ntago twamugwa neza ntago yaba ari mwiza kabisa umva none se umuntu araza kareba kareba mu bantu bose akavuga ati we ntago wari akirajya kurya ubwo se ubwo uwo muntu urumva ntago yaba twifurize ibyiza nkatwe barubanda rugufi urakoze cyane super reka dusoreza kuri message nziza y'umuntu urakoze cyane ebana super manager nizere ko mwaryo ni kiganiro mukomeze kumushyigikira no gukunda ibiganiro bya Max TV urabona ukuntu agenda suhuza abantu ngo baririmbire ngo kuva kera cyane nkiri mutoya nabaye ghetto Ghetto boy, tutu boy, lode boy, navukiye ghetto, nkurira ghetto mu buzima bwa ghetto, ndayatashya maniga yose ghetto, amajyaruguru n'ama umva, ninzajya mvuga ngo amajyaruguru n'amajyepfo ghetto, muzajya muvuga muti turabatashya maniga yose ghetto, amajyaruguru n'amajyepfo ghetto, turabatashya maniga yose ghetto, iburasirazuba n'iburengerazuba ghetto, turabatashya maniga yose ghetto, Kigali Cape Town wana ghetto Turabatasha maniga yose ghetto boy tutu boy lode boy navukiye ghetto nkurira ghetto mu buzima bwa ghetto ndayatasha maniga yose ghetto navukiye ghetto nkurira ghetto mu buzima bwa ghetto abanyeshuri kuri university na secondary ghetto turayatasha maniga yose ghetto boy abamotari n'abanyonzi ghetto turabatasha maniga yose abamotari n'abanyonzi ghetto turabatasha maniga yose ghetto abanamba bose aho bari hose abakobwa n'abahungu muri ghetto turabatasha maniga yose ghetto amakomando yose aba muri ghetto ghetto boy tutu boy lode boy navukiye ghetto navukiye ghetto Navuchi yegeto, Navuchi yegeto, Navuchi yegeto, Navuchi yegeto, murira ghetto, mu buzima bwa ghetto. N'umwe mu bantu bamamariza ibigo bitandukanye n'umwe mu bantu ashobora kwamamaza ikigo cyawe cyangwa se ibikorwa byawe bikagera ku bantu benshi kandi mu gihe gito cyane hariya super ubungubu ndakorana na bandera ya ubungubu ndakorana n'abitwa ngo ni Miglo Shop Online abo ngabo barebe urebe ukuntu wahaha ibintu bakabikugezaho uri iwawe utavuye aho uri nkakorana bagurisha ibiki abo ngabo bafite ibintu byose nka supermarket ikintu cyose ushaka rero tuvuga ushaka imboga ushaka ibijyanye n'ibyo kurya ushaka mbese ikintu cyose wowe urareba none icyo ushaka uka haraba hari nomero ukabahamagara hakaba abitwa ngo ni Genuine Refrosology Center abo ngabo barakuvura waba bari umugongo babana bavuka badashoboye kwicara cyangwa se ubumuga barakuvura ugakira kandi ugahagarara ukagenda neza hanyuma tukajya kubitwa ngo ni Esperanza Burabazi uruganda rukora icyo kunywa abanyarwanda bakunze bose Esperanza Group Limited abanyarwanda barayikunze cyane tukajya kuri Magaze Sports Class abakora siporo
mwibuke mukoresha ibikoresho bya magaze Sports Class ni ibikoresho byiza birama biramba kandi binahendutse kandi byiza ushatura namamagara 0788 5600 45 wabyumvishije hanyuma tukajya kuri abitwa ngo ni Tom Transfers.